Germania, occupata in materia di guerra, ma non riuscì a scegliere questo perché siamo rimane un giorno, però come c'è un po' di cucina, diciamo, un po' di mano, un cuore di mano, non come come c'è qui, ma poi un po' di fuga, il tema, sbagli, ci vedi. Ntabwo tujya kure n'ubundi ahongaho gukomereza numva ko n'umugisha tugiriwe wo guhabwa umushyitsi nawe n'ubundi akuza gukorera Imana tumaze ibyumweru bishobora kugera hafi mu kwezi maze kubwiriza abantu bagera muri batanu nshobora kongera ku wa gatandatu babwiriza gukora umurimo w'Imana rero kongera ku kintu kimwe abantu bavuze biragoye ariko turashima Imana ko iyo yabonye ko turi abo kwizerwa niko ijambo ryayo rivuze ngo tukatugabiza umurimo wawe uwo murimo rero niyo turimo turavuga buri munsi buri mu buryo bwinshi batangira babitubwira batubwira uburyo umurimo buteye buri muntu akagenda avuga agace gato uburyo turashima Imana rero buri munsi yatanze umurimo wawe kugira ngo tuwubemo Imana ishimwe bahaye ikaze rero kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana umwanya muto turashima Imana rero yarinze abantu bari barwaye bakaba buri munsi ari bazima n'abakirwaye kandi bakaba barimo bakira Imana ishimwe turashima Imana yarinze abantu bose bagiye bajya hirya no hino Imana ikabarinda tukaba twabonanye n'abandi bakaba bari mu nzira barimo bataha amahoro Imana mu ijuru ishimwe biraza kungora kubona ntera bitewe n'uko abantu bagiye bavuga byinshi cyane mu gukorera Imana ariko ndizera ko nari buze kurangirana niyegereje mwene data ngabo ko twabanye tumuha ikaze iminsi yabaye minini twiyegereje Diane n'abaririmbyi ba korari ngo rero kubabona ibyishimo byacu niko Pawulo yavuze ngo ibyishimo byacu cyangwa ibyibato byacu ni iki si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu Kristo ubwo azaza rero twishimiye kubabona ibyiringiro byacu bishimiye kubona mwene data w'umushyitsi igihe hari ahantu twabanye kutaramanye iminsi itari mikeya ahantu twakoreye bishimiye kukubona imana iguha umugisha ko tubanye muri aya materaniro twegereje na pasiteri kuva mu burasirazuba imana iguha umugisha Yesu data buja nzamukorera ndatobora Amazina.
nibine akumurongo wa gatatu jambo ry'Imana ryavuze ngo bukeye Kayini azana ituro ku mbuto z'ubutaka ngo ayiture Uwiteka na Abeli azana kuburiza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwa Uwiteka Uwiteka yita kuri Abeli no ku ituro rye maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye Kayini ararakara cyane agaragaza umubabaro Uwiteka abaza Kayini ati ni iki kikurakaje kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro nukora ibyiza uzemerwa ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi kandi ni wowe byifuza ariko ukwiriye kubitegeka amen dusome ijambo ry'Imana n'ubundi mu Bakorinto ba mbere ibice 16 umurongo wabo wa kabiri Abakorinto ba mbere ibice 16 umurongo wabo wa mbere kabiri umurongo wa kabiri ngo ku wa mbere w'iminsi irindwi hose umuntu wese muri mwe abike iwe ibimushobokeye nk'uko atunze kugira ngo ubwo azaza ubwo nzaza ataba ariho intiya zisonsorwa tujye ku murongo wa cyenda sibuka tujye ku murongo wa cyenda kuko nuguriwe irembo rinini rijya mu mirimo ikomeye kandi abandwanya bakaba ari benshi amen dusome mu migani ibice 3 ku murongo wa 9 haravuze ngo wubahishe Uwiteka ubutunzi bwawe n'umuganura w'ibyo wunguka byose amen haleluya turimo turaganira hejuru yo gukorera Imana mu minsi yashize batubwiye abantu bagiye bakorera Imana mu buryo bwinshi mu mwanya wabo bakorera Imana kuza kubisubiramo ibyo byose bisa n'ibigo ariko ndagira ngo uyu munsi mvuge akantu gatoya ndakoresha umwanya mutoya rwose ushoboka ariko mvuge aka kantu gatoya tubumvikaneho tukunze neza niturangiza dusoze ntabwo ndi buvuge byinshi nari kurondogora ariko si ndondogora ndagira ngo njye tuganire akantu gatoya cyane mu gukorera Imana natekereje ngo tuganire ikintu gituma dukorera Imana inkomoko yo gukorera Imana noneho n'uburyo bwo gukora uwo murimo nk'uko bagiye ni iki kidutera gukorera Imana ni ukuganira muze kunyumva mutekereza ko ndi bubwirize ngo nshyiremo za haleluya nyinshi ndavuge iyi mpamvu idutera gukorera Imana amen impamvu idutera gukorera Imana iyo mpamvu niyo yatumye mwabonye abantu bishimye hano mu nzu y'Imana niyo yatumye ubona abantu bazamuka bumva bageze ku rundi rwego impamvu ituma abantu bakora umurimo w'Imana amen iyo mpamvu rero ni iyi kuri iyi si hariho ibintu byinshi bibi biba mu buzima bwa buri munsi biba mu buzima bwa buri munsi bikabaho mu mibereho ya buri munsi ariko hakabaho n'ibintu byiza na none amen ibyo bintu biba mu buzima bwa buri munsi ibibi ndetse hakabaho n'ibyiza hari ikintu gisunika ibyo bintu kugira ngo bihinduke kuba ni ubwo buryo bwo gukorera Imana icyo kintu rero ni iki sinzi uburyo ndibuze kubona uburyo njye kuvuga mu kinyarwanda rekonesanse kureba kuzirikana cyangwa gutahura niba ariko navuga uko muza kubyumva
ikintu gituma dukorera Imana inkomoko yo gukorera Imana n'ugutaha muri ibyo bintu bibi duhura nabyo muri ibyo bintu byiza duhura nabyo kugira ngo bibe byiza ni uko dutaha ni uko habaho kurekonesa Amen. Kurekonesa ikirere umurimo w'Imana kurekonesa umurimo w'Imana kuzirikana umurimo w'Imana ngo Kayini atanga ituro rivuye mu butaka ariko ngo Imana ntiyishimira Kayini n'ituro ryiwe ngo Abeli atanga nawe kuburiza bw'umukumbi we ngo n'umugimu ngo Imana yishimira ituro rya Abeli Amen. Imana yishimira ituro rya Abeli Kayini ararakara ahubwo bari ku musozi yigira inama muri yo kwica umuvandimwe ariko ngo ni Imana abonye ko Imana itishimiye ituro ryiwe ngo arababara cyane Imana iramubaza ati se yewe Kayini we ni iki kigutera ubabajwe n'iki ese wewe ntukora ibyiza uzemerwa Amen. Wewe nukora ibyiza ntuzemerwa Amen. Nagira ngo mbabwire ko iyo dutekereje cyangwa se tukazirikana bidutera gukora neza kandi iyo tutakoze neza Bibiliya ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ibibi yewe Kayini we bibi tukabyigira mu rundi rwayo birakomanga ariwe bigeze gute ariwe bishaka kumva impamvu ibibi biri kuza ku rugi rwa Kayini ni ukubera ko Kayini atarimo atekereza kugira ngo ute ukora ibyiza Imana yamubajije ese weho nukora ibyiza ntuzemerwa kuko Abeli yari amaze gutanga ituro ryiwe ngo Imana irishime Imana irimo iratubwira ngo ese nidukora ibyiza ntituzemerwa ituro ryacu rishyite kwemerwa n'Imana twarikoze neza turizirikana uhagaritse kizi yavuze ngo bakurwa turabana uko tuzaza ikintu gituma dukorera Imana ni ugutaha ni ugukorekoneza ikindi kintu gituma dukorera Imana ni uko turabana n'Imana umwana mu rugo ntabaza ngo ndakoropa umwana mu rugo ntabaza ngo nduzi ibyombo umwana mu rugo ntavuga ngo ndajya kuvoma agomba kubikora ni ukuvuga ngo gukorera Imana ibintu bidutera gukorera Imana ni ugutahura ni ukurikoresa ni umubumbyi icyo yabumbiye ikibumbano kiri umwana nabaza umubyeyi ngo kubera iki wabyaye yarabyaye kugira ngo agere gute akore inshingano z'uyu umwana ibyo bintu ababizi kugira ngo agere gute akore bazi ko buri muntu agomba kugira gute kugira ese nitukora ibyiza ntituzemerwa umuntu ukora umurimo w'Imana niyo navuga bino tukarekera umuntu ukora umurimo w'Imana ni umuntu urikoneza umuntu ukora umurimo w'Imana ni umuntu umenya identite yiwe Amen. Bagiye babivuga uburyo bwinshi bwo gukorera Imana bavuga n'abantu benshi ba Dorcas bakorera bavuga bakazi wubakiye sikuma cyane bavuga twajya tujya mu byumweru byose bitandukanye ariko ipfundo
cyangwa se inkomoko yo gukorera Imana no kuzirikana. Amen. No kuzirikana. Ukazirikana iki? Batambuka gutanga ishimwe. Aya mashimwe yose mwatanze no kuzirikana ukayakomeza. Ntabwo ari ugutanga ishimwe ukaza gusanga ukagera aho tugatanga amafaranga. Watekereje iki Imana yagize gute? Yakoze bigutera kugira gute? Ngo murebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana. Urukundo rw'icyo Kristo yakugiriye rwaguteye nawe kurambura ukuboko kwawe kugira ngo ugere gute? Wabanje kugira gute? Wabona icyo Imana yakoze mu buzima bwawe? Mu buzima busanzwe gukora ubuzima bwa hano hanze busanzwe niba navuga siyansi cyangwa se uko Imana yabiremye yaremye umuntu ukwiriye gukora ntibivuze gute? Mbabarire se njye ndavuga abantu bagiye bakora kuko bari batubwiye benshi, nkajya navuga ibyo bintu bidusunikira gukora umurimo w'Imana. Nindangiza nahita nsoza. Umuntu ukora umurimo ni umuntu umeze gutyo, ni umuntu uteye gutyo, ni umuntu ufite mu kinyarwanda bivuga umuntu ukora umurimo. Umurimo ni igikorwa gikorwa n'imbaraga z'umubiri n'imbaraga z'umutwe. Sinzi niba mbivuze neza. Umurimo ukorwa n'imbaraga z'umubiri n'imbaraga zo mu mutwe mental. Sinzi niba ikinyarwanda ntabwo kivuga neza. Umurimo ni igikorwa activity iba involved bigendeye no mu mutwe cyangwa se ibitekerezo n'imbaraga z'iki z'umubiri. Ubundi we murimo ni ukuvuga ngo umuntu ukora umurimo w'Imana ni nibyo ndi kuvugaho. Umuntu ukora umurimo w'Imana, igituma dukora umurimo w'Imana ni nde? Ni wa muntu utari ikizeza. Umuntu utari depi kubera ko aba ageze gute? Aba afite mu mutwe atekereza, akaba afite n'iki? N'imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo nkwiye gukora umurimo w'uwanjye hakiri ku mahoro. Imbaraga z'umubiri zitaragera gute? Zitarashe. Ubwo ntazaba avuga ngo sinze gute? Sineje. Imbaraga zo mu mutwe zijya zishira, imbaraga zino z'umubiri zigashira. Uwo muntu rero ufite ibyo bintu niwe ugomba kugira gute? Gukorera. Iyo utahuye neza, iyo uzirikanye neza ko ibyo bintu ubifite, nta muntu ukwinginga kuza gutura. Abadozi nk'uko batubwiye dorikasi aho kwigira kudodera abakene, waramutse utahuye neza ko ufite imbaraga zo gukandagira imashini, ukaba ufite ubwonko buri buze kuba gutanga dizayini ya wa mwenda kugira ngo umere neza, umurimo uba wabaye kuri wewe. Nguwo umuntu ugomba gukora umurimo w'Imana. Ese ibyo bintu urabishyize? Hari umuntu waje aguhetse akuzana mu rusengero, hari uri kubwira ngo kandagira hano. Uri umukandida rero wo kugira ngo wo gukora umurimo w'Imana. Amen. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uzi gukora ntabikore imibereho ica. Ni ukuvuga ngo imbere y'Imana turatsinze. Niba udakora kandi umutwe wawe ntabeze neza, imbaraga zawe uzifite irakuzira nk'urubanza, irakuzira
niba ibiri mbere bitari byuzuye utari ikizeze utari igipfu ni umukandida wo gukora niba ufite imbaraga z'umuntu ni umukandida wo gukora umurimo w'Imana. Ijambo ry'Imana mu Bakorinto ryatubwiye ngo nuko uwa mbere w'iminsi rero ngo buri wese ngo azane mu byo afite ubutunzi bwe buri wa mbere w'iminsi rero. Amen. Ufite impamvu rero buri wese naze gutinda kuri ibi bintu bakora kubera ko bagiye babivugaho. Umva impamvu rero buri wese agomba kuzana mu byo ubutunzi. Bibiliya y'Icyongereza yavuze ngo mu byo winjije ngo buri wa mbere w'icyumweru, buri w'icyumweru, buri wa mbere ngo w'icyumweru ngo uzane mu byo winjije. Badusome mu Bakorinto mu Bwongereza. Kuwa mbere w'iminsi irindwi umuntu wese wo muri arike iwe ibimushokera nk'uko atunze. Amen. Kugira ngo ubwo nzaza ataba ariho imbiya zisonsora, kugira ngo igihe nzaza bipfaho kugira igihe atarimo muzongera kureba buri bibe nk'ihame buri wa mbere w'iminsi irindwi ku cyumweru ngo buri muntu ajye azana mu byo ageze yuzuye atunze. Biba zamanga zazavuze ngo mubyo winjije kugira ubwo bari hano yarari bajya i Yerusalemu bari bakusanya impano imfashanyo zo kujya i Yerusalemu. Amen. Bagiye kure ngo buri wa mbere ni ukuvuga indimi z'amahanga zavuga ngo buri cyumweru, zavuze ngo buri cyumweru umuntu wajya azana mu gihe ameze gutyo ubu ni uburyo bwo kugira gute bwo gukorera Imana. Ariko wumva impamvu ituma umuntu azana ibyo yinjije ni ukubera ko aba yanatahuye uburyo umutima wawe gutahura akamenya ko intekerezo ze ari nzima, ari umukandida wo kugira gute wo gukora, akamenya ko imbaraga ze zigize gute zihari agomba kugira gute gukora. Amen. Uwo mukandida rero sinzi niba umukandida ari kumvikana neza, utegetswe gukora niba utari igipfu, niba ufite imbaraga, utegetswe kugira ngo ute gukora. Ubwo kiba aratubwiye ngo nashimira Kristo wambaje ngo yuko yatekereje impamvu yo kugira ngo ndamubwize akambere umurimo uyu munsi ndi kugira ngo mubwire ngo Yesu cyangwa Imana yatekereje ko uri kwizerwa. Amen. Ibona ko igomba kukugarira umurimo wawe, wemerewe gukora umurimo w'Imana kuko yagutekereje ko uri uwo kwizera kugira ngo ukore iki umurimo w'Imana. Impamvu ni yayo kuko ufite intekerezo nzima nuko ufite umurimo muzima. Ibitekerezo byawe ni bizima, uratekereza, urijyana, ukicuma, sinzi uko nabisobanura. Imana yatekereje ko uri kwizera iguha ubwirinzi, Imana yatekereje ko uri kwizera iguha imbaraga. Iyo niyo suka ikwinjiza mu murima ukomeye. Amen. Umva icyo kwizera Imana yagutoranyirije iguha isuka, ubwenge buzima iguha imbaraga kugira ngo ugere mu ntego ukore
이거 뭐야? 아이 고마워. 아멘. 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 야구하면서 봐. 우사와 우기부 유루기과 그기라고 우기비리 예고대 예수 에스도 누구나 이기사 누세에밀과 에멘? 누구나 이기사 누세에밀과 우케네에 뽀르바니마 누구고 nimushaka kwemerwa n'Imana kora uremerwa ukorere muri wa mutima uri kubisa icyo Imana yakoze mu buzima bwawe usirikane icyo Imana yakoze mu buzima bwawe iyo ni imbaraga izaguha kugira ngo ute gukora nawe amen ese urimo gukora ibyiza ntuzemerwa amen nudakora ibyiza uzafunga ururembo wawe uzafunguye umuryango kugira ngo ikibi cyinjire mu buzima bwawe mu kigo cy'ibituga tugira kuvugirwa kiri gukomanga kimwe rwamugira umutima wo kudakora ujye umenya ko uri mwazana ikibi no mu buzima busanzwe niwicara ukicara gusa aho ngaho nujye gushakisha moshe uzasafari bizakubera bibi amen bizakubera bibi ariko ndagira ngo ubwire ngo ntiwemere ko satani azakubwira iwawe uzawukinguye ese nukora ibyiza uzemera mu byo twinjije tujya tuzana buri cumi mu nzu ijambo ry'Imana ryo kuvuga ngo idini y'ukuri ni ibi nikoreye ibintu ifasha abapagazi isura abarwayi iyo byose ni ibiribwa ikorwa nande rero ikorwa na wa uwo muntu yigewe nawe kubera ko Imana yabonye ko turawukize itugabira umurimo wawe itugabira isuka y'imbaraga itugabira isuka y'intekerezo nzima kugira ngo tugire gute dukore amen ijambo ry'Imana mu migani amen yavuze ngo wowe yishe uwiteka imigani ibice bitatu no ku murongo wa cyenda yavuze ngo wowe yishe uwiteka ubutunzi bwawe n'umuganura w'ibyo wunguka byose wubahishe uwiteka ubutunzi bwawe n'umuganura w'ibyo wungutse byose ni ukuvuga ngo mu byo turonka bya buri munsi tugomba kubyubahisha n'imana dufasha imfubyi dufasha abapagazi dufasha abarwayi mu byo twungutse byose tuzana mu nzu y'imana nk'uko bagiye babivuga gukora mu nzu y'imana kandi ibyo tukabikora dushingiye kuko imana yatukunze n'ubundi murebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze watumye twitwa abana b'Imana kuba umwana w'Imana uri angaje yo gukora nabibabwiye ngo umwana mu rugo ntabwo bajya bamubwira ngo ugomba kuvoma
ngo baje gushira kwiga ko agomba gukora arabuka akamenya ko iyo mirimo igize gute igomba gukora yasanga mu nzu hasa nabi akagira gute akatunganya agasa neza impamvu ni uko agomba gukora mu rugo kandi agomba kugira gute gukora ibyo bakuru bagira turabanganya dufite imirimo tugomba gukora igituma dukora iyo mirimo ni uko turi abana b'Imana ikindi gituma dukora iyo mirimo ni ukubera ko mu bwana bw'Imana ibyaha bikinjira bikaza gukomanga kugira ngo byinjire icyo gihe ntituzaba tukiri abana b'Imana tuzaba twabaye abana ba Seti ariko bakumva turi abana b'Imana abana b'Imana rero bagomba gukora kandi ngo bakwiye gukora umurimo w'uwabatumye w'abahamagaye hakiri ku manywa kuko nyirawo yatekereje ko ari abo kwizera bikabagarira umurimo kugira ngo bagere gute bakore hano mu Bakorinto niko hatubwiye hasi Pawulo aravuga ngo kuko nuguriwe irembo rinini kuko nuguriwe irembo rinini ry'imirimo kuko nuguruye irembo rinini ry'imirimo umwana w'Imana afite imirimo yuguruye irembo rinini ryo kugira ngo agere gute akore imirimo iyo mirimo ni yandi myinshi bagiye bavuga ibi byumweru byose bishize hari ibirirwe isubiramo icyo nagize ngo tuganire uyu munsi ni impamvu iyo ni uko turi abana b'Imana ni uko dufite igituma dukora iki umurimo ibyo ni bimwe mu byo bigenzi nize kondani hari ibintu twigaga muri roho akaba ngo ni light and obligation uburenganzira ibyo ugomba n'ibyo ugomba niba ari cyo kinyarwanda cyiza hari ibyo tugomba n'ibyo tugomba ibyo tugombwa rero ni ukuvuga turi abana b'Imana ko ari tukwiye kuvugira mu nzira buri gihe tugomba ngo ndashima turashima iteka ko twavugiye mu nzira nyir'imbabazi ngiyo tuvuga ku ngoma ya Satani none uyu munsi tuba twihebye baratubwiye ngo ni ngo baba batutapfuniraho agata ngo amajosi kubyuzuye ariko kubera ko twavukiye mu rugo rw'umwana w'Imana wa data tuvuga ku bw'amaraso y'igiciro cyinshi twinjira mu bwa tubona bakumva turabana n'Imana icyo ni cyo kidutera kugira ngo ute ukora icyo gisunikira kugira gute uko umuntu ibyo bintu bibiri bitwinjiza mu gukora umurimo dufite isuka dufite idafite tuvuga mu rw'ubwana bw'Imana idutera gukora tukagira n'igikoresho cyo kugufite uwo muzi n'ibihe bimeze igomba kugira gute tukaba tuyinjiye tugiye mu kazi ko kugira gute ko gukora ibyo bigomba gutuma tugira gute dukora amen amen twuguruye irembo rigari iryo kugira gute iryo gukora niba utari gukora uyu munsi hari ahandi ugiye kuvuka ahandi hantu ugiye kuba hatari mu bwami bw'Imana kuko ubwami bw'Imana ni ubwo gukora ariko gukora ntabwo ari ubwo gukora muri iki kwe ari byo ngo ndatuje nzamukora nk'umutoza mbise ukuri n'ubundi agiye ngo maze kuko imirimo yo mu isi azaba ubwo nzaba yirangije azamukana ajyana ibintu mu ijuru
nuko imirimo yo mu isi ama gukora nzaba nyirayo muri bibyara ibyara kuba ngo
nimuruhe gukora neza bana b'Imana nimuruhe gukora neza bana b'Imana tuzabihererwa ibyo byose nitumisha tuzabihererwa ibyo byose nitumisha nimuruhe gukora neza bana b'Imana nimuruhe gukora neza bana b'Imana tuzabihererwa ibyo byose nitumisha tuzabihererwa ibyo byose nitumisha ari korora rero ku bantu bagize kuti akoze neza ntimuhwe kugira ngo ute ukora neza kubera ko hari iki hari iki Imana yakoze iguha ubushobozi bwo natwe igihano irangije ibyo byose yakurikije urugo rwawe agomba kugira ngo gukora ubwo umwana muto agomba kugira ngo ute gukora n'inshingano zawe kugira ngo ute gukora kubera ko wavutse mu rugo rw'iki rwamukunda ufite
Tugururiye irembo rinini ry'imirimo y'Imana, niko tubona.